Ni ikiganiro gikomeye cyane aho Vincent Biruta minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu ndetse na Steve Clemons akaba nawe ari umunyamerika baganiraga ku bijyanye n'umutekano w'igihugu cy'u Rwanda kujyanye n'intambara ikomeje kubera muri Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse na byinshi bijyanye n'u Rwanda kujyanye n'ingagi aho bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri The Aspen Institute muri forum yitwa Aspen Security Forum aho baganira ku bintu bigiye bitandukanye bijyanye n'umutekano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika babasobanurira byinshi. Tugiye kwagezaho rero ikiganiro cyose bagiranye kirambuye mu minota igera kuri 32 aho turi buze kumva neza ibyo baganiye kuri iki kiganiro kugeza kirangiye kuko uraza kumva mu byinshi cyane usobanukirwe ibyo Vincent Biruta yabwiye abanyamerika by'umwihariko kugenda intambara ikomeje kubera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'ibindi bitandukanye kujyanye n'ubufatanye hagati y'u Rwanda n'ibindi bihugu. Reka dutangire. It's great to have you here, Mr. Minister. Let me start. I want to tell the audience, you were Minister of Foreign Affairs. You were you've just recently become Minister of Interior at the end of, or middle of 2024. Twishimiye cyane kukwakira minisitiri. Reka duhere ku ntangiriro. Ndashaka kubwira abari kudukurikirana kwabaye minisitiri w'ububanyi n'amahanga hagati mu mwaka wa 2024 wahindutse minisitiri w'umutekano mu gihugu, mbere yaho wabaye minisitiri w'ibidukikije, minisitiri w'umutungo kamere, minisitiri w'uburezi ndetse na minisitiri w'ibikorwa remezo. Umeze nk'uwabaye minisitiri wa buri kintu cyose, ariko igihe wari minisitiri w'ububanyi n'amahanga ni wigeze uza muri Aspen Security Forum. None se bakoze iki kugira ngo bakumvishe kuza uri minisitiri w'umutekano mu gihugu? Niki bagusezeranyije? Vincent Biruta ati ba minisitiri w'ububanyi n'amahanga bakunda gutumirwa mu nama nyinshi cyane ku buryo akenshi batabona umwanya wo kuzijyamo, ariko minisitiri w'umutekano mu gihugu we ntatumirwa ahantu henshi, sibyo? Ati oya. Vincent Biruta ati ibyo bivuze ko abahoze ari ba minisitiri w'ububanyi n'amahanga baba bafite umwanya wo kuzuza icyuho. Wamubazaga ati ngaho rero hari inzira nyinshi twatangiraho tuvuga u Rwanda. Ndashaka kwibutsa abantu ko byinshi isizi ku Rwanda bishingiye ku byabaye mu 1994. Jenoside yakorewe abatutsi yabaye imyaka 30 ishize, ni imwe mu mpamvu z'ingenzi zigiye uruhare mu gusobanukirwa byinshi mu byo tugiye kuganiraho. Ariko ndashaka guhera ku makuru ya vuba. Perezida Trump yagize uruhare mu bwumvikane bw'amahoro, yagize amahirwe yo kuganiriza perezida wanyu Paul Kagame muri gahunda yanjye ya televiziyo igihe nahuraga na perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo maze hasinywa amasezerano y'amahoro. None nagira ngo utange ishusho yaho ayo masezerano ageze, n'uruhare Washington yagize. Vincent Biruta ati reka mbanze mvuge ku masezerano ya Washington y'amahoro n'iterambere, amasezerano meza cyane. Turashimira ubuyobozi bwa Perezida Trump bwagize uruhare mu kuyagezaho. Ni amasezerano meza kuko akemura ibibazo by'umutekano bireba impande zombi, u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko kandi anafungura amahirwe mashya y'iterambere ry'ubukungu n'iterambere rusange mu karere kacu. Niyo mpamvu ari amasezerano meza kandi u Rwanda rwiyemeje kuyashyira mu bikorwa. Iyo mubazaga ati none se ni iki mwungutse kandi ni iki mwemeye kureka? Vincent Biruta ati nkuko wabivuze hari amateka ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994. Nyuma ya jenoside abayikoze bambutse umupaka bahungira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bagezeyo batangira kongera kwishyira hamwe no gutegura uburyo bwo guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Niyo mpamvu hari umutwe witwaje intwaro ukorera mu Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ufite ingengabitekerezo ya jenoside kandi ufite umugambi wo guhungabanya umutekano w'igihugu cyacu. Icy'ingenzi rero ni ugukemura imizi y'ayo makimbirane, harimo n'icyo kibazo cyihariye maze kuvuga. Kugira ngo turinde umutekano wacu n'abaturage bacu, ibitero by'uwo mutwe witwaje intwaro twashyize ingamba zo kwirwanaho.
mu masezerano ya Washington twemeye kandi twiyemeje gukuraho izo ngamba zo kwirwanaho kugira ngo amahoro ahabwe amahirwe. Wamubazaga ati ariko na leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nayo yemeye kuzuza inshingano zayo. Uyu munsi hashize amezi 7 ayo masezerano asinywe, turabona ko uburyo ubwunzi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bubikurikirana butaringaniye. Vincent Biruta mu gukomeza kumusubiza ati turimo u Rwanda rwakoze uruhare rwarwo cyangwa uruhande rwarwo, turimo gushyira mu bikorwa inshingano zacu nk'uko biteganywa n'amasezerano. Twageze naho dutanga gahunda yo kugabanya umwuka mubi no gukuraho ingamba zo kwirwanaho. Tunategereje ko leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibanza kuzuza inshingano zayo zijyanye no guca intege no kurandura burundu umutwe witwaje intwaro wa Fdlr, wa mutwe ufite inkomoko muri jenoside navuzeho mu minota ishize. Twatanze iyo gahunda kugira ngo inzira y'ayo masezerano ihabwe amahirwe yo kugera ku musozo mwiza. Ariko nubwo leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo itubahiriza inshingano zayo, turimo kubona Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifatiye u Rwanda ibihano. Wamubazaga ati ibyo mwabyakiriye mute? Vincent Biruta ati duhangayikishijwe nuko uburyo ikibazo gikemurwamo butaringaniye, ariko dukomeje kwiyemeza kubahiriza ayo masezerano kandi twiteze ko leta ya Amerika n'abahuza bazafata umurongo urushaho kubogama ku mpande zombi, kutabogamira ku ruhande urwo arirwo rwose, no kuvuga kubogamira ku mpande zombi mu buryo bungana kugira ngo ayo masezerano ashyirwe mu bikorwa yose uko yakabaye. Uyu wamubazaga yahise agira ati muri iki cyumba harimo abantu basobanukiwe cyane Afurika, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, u Rwanda, ibibazo byo ku mipaka n'ibindi, ariko kandi harimo n'abandi benshi ibyo bibazo babyumvise bwa mbere ndetse n'abadukurikirana kuri internet bashaka kubisobanukirwa. Amatsinda abiri akunze kuvugwa nk'ay'ingenzi muri iki kibazo ni M23, umutwe ugizwe n'abatutsi batuye muri Kongo ndetse na Fdlr. Ese wadusobanurira muri make uko bibona, kubera ko abantu benshi bashinja u Rwanda kuba ari rwo rufasha, rutera inkunga, ruha intwaro kandi ruyobora M23, ari nabyo bikunze gutuma rufatirwa ibihano. Nanone wasobanurira abari kutwumva Fdlr icyari cyo naho yaturutse? Vincent Biruta ati nabivuze mbere, Fdlr ni umutwe witwaje intwaro washinzwe n'abantu bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994. Jenoside yahitanye abantu barenga 1 miliyoni. Nyuma yo gutsindwa na RPF bambutse umupaka bahungira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bambukanye intwaro zabo, ariko ikirenze ibyo bambukanye n'ingengabitekerezo ya jenoside ari nayo iteje akaga kurusha intwaro bwazo. Nibo basigaye bo ku butegetsi bwa mbere ya jenoside batangiye kwishyira hamwe kugira ngo bahungabanye umutekano w'u Rwanda. Mu bihe byashize bagabye ibitero byinshi ku butaka bwacu bafite umugambi wo guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda no kurangiza jenoside nk'uko bwabo babivugaga ngo basize batarangije. Uyu munsi bafite ubufasha bwa leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bageze muri Kongo bazanye iyo ngengabitekerezo ya jenoside, batangira gutoteza no kwica bamwe mu baturage ba Kongo babonaga ko bafitanye isano n'abatutsi bo mu Rwanda, ariyo jenoside yari yaribasiye. Kubera ko muri ako gace ubutegetsi bwa leta butahaba uko bikwiye kandi hakaba hari imitwe yitwaje intwaro irenga 200 mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, harimo na M23. M23 yatangiye nk'umutwe wo kwirwanaho ugamije kurinda abaturage bayo ibitero bya Fdlr, nyuma iza gukura ihinduka umutwe witwaje intwaro. Kugeza n'uyu munsi bavuga ko barimo kurengera abaturage babo ibitero bya Fdlr. Ikibazo gikomeye ni uko ubutegetsi bwa leta muri ako gace budakora neza cyangwa budahari. Abo baturage bakomeje kwibasirwa bagamijwe kurimburwa. Wamubazaga ati murakoze kuri ibyo bisobanuro, ariko reka nkubaze ikindi kibazo.
mbere wavuze ko amasezerano hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Urwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari amasezerano meza. Nagiranye ikiganiro na perezida wanyu nawe yavuze ko ari amasezerano meza harimo inyungu zikomeye za Leta Zunze Ubumwe za Amerika, cyane cyane ku bijyanye n'amabuye y'agaciro y'ingenzi ahava muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo akanyuzwa mu Rwanda cyangwa akongera gusubirayo kugira ngo atunganywe. Ariko se niki cyatuma mwizera ko ayo masezerano azaramba? Ese amasezerano ayo ari yo yose ntazahora ari igihe gito, igihe cyose hakiri iki kibazo gikomeye hagati y'abatutsi mu 23? Abantu benshi bavuga ko u Rwanda rugishyigikiye na Fdlr ikorera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ese amahoro arambye ashobora kuboneka koko? Vincent Biruta ati birashoboka. Icyo dukeneye ni ukurandura no guca intege umutwe witwaje intwaro wa Fdlr. Nanone kandi hakeneye ko mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo habaho uburyo bwo kubahiriza uburenganzira bw'abaturage bose n'amoko yose ahatuye. Ibyo bifitanye isano n'imiyoborere y'icyo gihugu. Reka mbanze nsobanure ibintu bibiri. Icya mbere, nta kibazo cy'umupaka kiri hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda, kandi u Rwanda nta busabe cyangwa ikirego rufite ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibyo birasobanutse. Icya kabiri, abagize M23 n'abayishinze bafitanye isano n'abanyarwanda bitewe n'inkomoko yabo. Bavuga ururimi rwacu ariko n'abanyekongo kandi barwanira uburenganzira bwabo mu gihugu cyabo. Uyu wamubazaga ati nkaho ibyo bitari bihagije kuba ikibazo gikomeye, hari n'abasirikare b'amahoro b'umuryango w'abibumbye bagera ku 5,000 barigoma no mu nkengero zaho, hari n'abarenze uwo mubare. Hari icyo bamaze? Vincent Biruta ati ingabo zishinzwe kubungabunga amahoro zimaze imyaka igera kuri 20 ziri muri ako gace, ariko kuvuga ko hari icyo zagezeho biragoye. Iyo ziba zarageze ku musaruro ugaragara ntituba tukiri mu bibazo turimo uyu munsi. Iyo misiyo yatwaye miliyaridi nyinshi z'amadolari, ariko ikibazo nticyakemutse ahubwo cyarukirijeho gukomera. Niyo mpamvu navuga ko hari icyo iyi misiyo yagezeho. Uyu wabazaga Vincent Biruta ati mu gihe cy'ubutegetsi bwa Perezida Biden habaye ibiganiro by'ubufatanye hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'u Rwanda hagamijwe kuzamura urwego rw'imikoranire no gushakira hamwe ibibazo bimwe mu bibazo byari ibisubizo bimwe mu bibazo byari bihari. N'ubu turabona ko iyo mikoranire ikomeje kwaguka, nubwo mwavuze ko ibihano byakomeje gukomplika ibintu cyangwa kugora ibintu. None se urebye ahazaza n'icyo u Rwanda rushaka kugeraho muri ubwo bufatanye n'ibiganiro by'ingenzi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika? Vincent Biruta ati Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni umufatanyabikorwa ukomeye w'u Rwanda. Tumaze igihe dukorana nayo mu nzego zitandukanye ziri mu buzima, ingufu ndetse n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Bityo rero nubwo hari ibyo bibazo twavuze, dukomeje gufata Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'umufatanyabikorwa mwiza w'u Rwanda. Umunyamakuru ati kandi mwaranasinye amasezerano yerekeye ingufu za nucleaire. Vincent Biruta ati yego, twasinyanye ayo masezerano kuko twemera ko. Bamubazaga ati ese murateganya ko u Rwanda ruzaba igihugu cya mbere gikomeye muri Afurika mu gukoresha ingufu za nucleaire? Vincent Biruta ati oya, si wo mugambi wacu kuba abambere. Icyo dushyize imbere ni iterambere ry'igihugu cyacu. Twemera ko kugira ngo Afurika ishobore kwihutisha inganda, ishoramari mu nganda zitunganya umusaruro, gutunganya amabuye y'agaciro, kubaka ibikorwa remezo by'ikoranabuhanga ndetse no guteza imbere serivisi z'ubuvuzi zigezweho twifuza bisaba ko haboneka ingufu zihagije. Vincent Biruta barongera baramubaza ati nabivuze nko gusetsa, ariko mu by'ukuri murimo gutera intambwe mu gukoresha nucleaire ku mpamvu z'amahoro, murimo gusuzuma ikoranabuhanga ryaza nucleaire, nyine inganda ntoya za nucleaire, izo bita small modular reactors, kandi mwamaze gusinyana amasezerano y'ubwumvikane n'ibigo byo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mukorana na guverinoma ya Amerika ndetse n'ikigo mpuzamahanga gishinzwe ingufu za nucleaire. Ibyo byose birashimishije kandi biratanga icyizere.
ariko hari n'undi mufatanyabikorwa mufite ari we Uburusiya. None se ninde mukunda kurusha undi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa Uburusiya? Viseni Biruta ati tubakeneye bose. Ahita yongera amubaza ati bivuze ko mushaka gukorana na bose kugira ngo mutagendera ku ruhande rumwe, ese mufitanye amasezerano n'Ubushinwa ku bijyanye na nucleaire? Vincent Biruta ati oya ntabwo biraba, ariko navuga ni ntibiraba, hari ibintu byinshi tugomba kwitaho mu guteza imbere gahunda y'ingufu za nucleaire, harimo kubaka amategeko n'inzego zibigenzura, kubahiriza amahame y'umutekano no guteza imbere abakozi bafite ubumenyi n'ubushobozi muri urwo rwego. Niyo mpamvu dukeneye gukorana n'abafatanyabikorwa barenze umwe, ibintu bifite ubunararibonye ibihugu bifite ubunararibonye n'ikoranabuhanga rigezweho muri uru rwego ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'Uburusiya. Ibyo ntiwabihakana, niyo mpamvu dukorana na bose. Umufatanyabikorwa umwe ashobora kudufasha mu rwego rumwe, undi akadufasha mu rundi. Kuri twe rero icyo si ikibazo. Aho wamubazaga ati ikindi kiri mu bufatanye bw'ingenzi hagati y'u Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni ikibazo cy'abimukira. Ni ingingo ikomeye kandi itavugwaho rumwe muri Amerika bitewe n'uko abantu batandukanye babibona ku bijyanye n'abimukira, babibona mu buryo butandukanye, abinjira mu gihugu mu buryo butemewe n'amategeko ndetse no kubohereza mu bindi bihugu. N'Ubwongereza bwari bufitanye amasezerano n'u Rwanda kuri iyo gahunda, ariko yarahagaritswe nyuma y'uko Minisitiri w'Intebe Keir Starmer ayihagaritse. U Rwanda rwagerageje kubirwanya, ariko urukiko rwanzuye ko Ubwongereza bwari bufite uburenganzira bwo kuva muri ayo masezerano. None se kuki u Rwanda ruri gufatwa n'abantu benshi nk'ahantu ho kohereza bimukira, Ubwongereza bwanga kwakira? Cyangwa abo muri Amerika tubona buri munsi mu makuru harimo abafashwe na IC n'abandi basubizwa mu bihugu byabo. Tubwire uruhare rw'u Rwanda muri iyo gahunda, kandi twifuza ko abari kutwumva basobanukirwa impamvu ari inyungu z'u Rwanda kwemera kugira uruhare muri iyo gahunda. Vincent Biruta ati reka mbanze mvuge ko ubufatanye hagati y'u Rwanda n'Ubwongereza ku bijyanye n'abimukira n'iterambere ry'ubukungu butari bugamije kujugunya cyangwa kwimurira mu Rwanda abasaba ubuhungiro n'abimukira nkaho ari ahantu ho kubajugunya. Aya masezerano yarajyanye n'iterambere ry'ubukungu no gucunga abimukira, yaragamije guha abantu batashoboye kubona uburenganzira bwo kuba abimukira mu Bwongereza amahirwe ya kabiri, ni ukuvuga kubafasha kugira ubuzima buboneye, kubaha ubumenyi n'ubushobozi bibafasha kwinjira mu muryango nyarwanda no kwibeshaho ndetse no gutanga umusanzu mu bukungu bw'u Rwanda. Bityo rero yari amasezerano yuzuye yakemuraga ibibazo mu buryo bwagutse. Uyu wamubazaga ati reka tujye imbere gato kuko ibi biri mu nshingano zawe nka Minisitiri w'Umutekano w'imbere mu gihugu. Abantu benshi bashobora kuba batazi uko bigenda iyo abantu bagejejwe mu Rwanda bajyanwa mu nkambi, bajyanwa gutura mu baturage. Tubwire muri make uko imibereho yabo ibimeze mu buzima bwa buri munsi. Vincent Biruta ati reka mbanze nsubire ku kibazo cya mbere kijyanye n'ubufatanye kubimukira. Hari amateka igihugu cyacu gifite. Abanyarwanda benshi bageze igihe mu buzima bwabo baba impunzi hanze y'u Rwanda. Ibyo ni ingenzi kubyibuka. Ikindi kandi ndashaka kwibutsa ubundi bufatanye u Rwanda rwagize igihe hari abimukira n'abasabaga ubuhungiro bari baraheze muri Libya. Ndibuka ko mu mwaka w'ibihumbi 2018 CNN yatanze inkuru kuri icyo kibazo maze isi yose iratangara, ariko nta gihugu kigeze gitanga igisubizo. U Rwanda nirwo rwagitanze. Twafatanyije n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi HCR, dufatanya n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe maze dushyiraho gahunda yiswe Emergency Transit Mechanism. Binyuze muri iyo gahunda twakuye impunzi n'abasaba ubuhungiro muri Libya tubazana mu Rwanda. Kugeza ubu abantu barenga 3,000 bamaze kuzanwa mu Rwanda.
benshi muri bo nyuma bemerewe gutuzwa nk'impunzi mu bihugu bitandukanye harimo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Niba nibuka neza, Amerika yakiriye abantu 325 muri bo. Bityo rero iyo gahunda irakora. Si ubwa mbere u Rwanda rutanze ibisubizo ku kibazo nk'icyo. Uyu wamubazaga ati, igihe naganiraga na Perezida Kagame, bosi wawe, ndatekereza rero bosi wawe nibyo cyangwa hari undi uri hagati yanyu? Vincent Biruta ati, ni perezida wacu. Ati, yego ni bosi wanjye. Uyu wamubazaga ati, yego ni umukuru wawe, ni bosi wawe. Hari icyo yavuze ku bijyanye n'iyi gahunda mbona kidakunze kuvugwa cyangwa kwandikwa mu bitangazamakuru. Yavuze ko yizeye ko bamwe muri abo bantu ndetse benshi muri bo bazagira uruhare mu kongera impano n'ubushobozi bw'abatuye u Rwanda. Ni ukuvuga ko bazaza bagahuzwa n'abaturage bakinjira muri sosiyete nyarwanda bakayibamo nk'abayigize. Ikindi abantu bakwiye kumenya nuko nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 abaturage b'u Rwanda bari bageze hafi kuri 5 n'igice. Ubu igihugu kiri hafi kugira abaturage 15 muri mu rugendo rwo kongera umubare w'abaturage, sibyo? Mbese biruta ati, yego. Mu Rwanda dufite impunzi zirenga 100,000 zamaze kwinjizwa mu buzima bw'igihugu cyacu kandi zitanga umusanzu mu bukungu bwacu. Ikibazo suko abantu bahungira mu gihugu cyacu, ikibazo nyamukuru no gufasha abo bantu kubona ubumenyi n'ubushobozi bibafasha kubanza kwibeshaho, hanyuma bakagira n'uruhare mu guteza imbere ubukungu bwacu. Nicyo turimo gukora, ni nacyo dukorera abantu bamwe na bamwe boherezwa mu Rwanda bavuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Tubaha amahirwe yo kwiga imyuga no kongera ubumenyi. Byongeye kandi bamwe muri bo basanzwe bafite ubumenyi n'impano. Niba bashoboye kwibeshaho no gutanga umusanzu mu bukungu bwacu, ibyo biba ari inyungu kuri twese. Iyo wamubazaga ati, igihe gahunda y'Ubwongereza yahagarikwaga kandi ikavugwaho cyangwa ikagirwaho impaka nyinshi muri icyo gihugu, ese hari itandukaniro rikomeye hagati y'amasezerano mufitanye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nayo mwari mufitanye n'Ubwongereza? Vincent Biruta ati, yego hari itandukaniro. Amasezerano dufitanye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika arebana gusa no kwakira abantu boherejwe bavuye muri Amerika bakaza mu Rwanda, ndetse Amerika ikagira uruhare mu kwishyura bimwe mu biciro bijyanye n'iyo gahunda. Ariko gahunda y'ubufatanye hagati y'u Rwanda n'Ubwongereza ku bimukira n'iterambere ry'ubukungu yari gahunda yagutse cyane. Ntiyari igamije gusa kohereza abantu mu Rwanda, ahubwo yanarebaga gutera inkunga uburezi bwabo, kubaha amahugurwa y'imyuga no kubafasha kwinjira mu buzima bw'imibereho n'ubukungu bw'u Rwanda. Niyo mpamvu yari gahunda yuzuye kurushaho. Uyu wamubaje ati, wavuze no kukunengwa iyo gahunda? Vincent Biruta ati, gitangaje nuko koko iyo gahunda yanenzwe cyane, ariko ntitwabonye abantu baza bafite igisubizo kiruta icyo twatanze. U Rwanda ruhari kugira ngo rutange umusanzu mu gushakira ibisubizo ibibazo byugarije isi, harimo n'ikibazo cy'abimukira. Iki ni ikibazo cy'isi yose. Nta kibazo dufite no kunengwa, ariko byarushaho kuba byiza iyo abanenga bazanaga ibisubizo biruta ibyo dutanga. N'uyu munsi turacyiteguye gutanga umusanzu mu gushaka igisubizo cy'ikibazo cy'abimukira. Twiteguye gukorana n'igihugu icyo ari cyo cyose n'umufatanyabikorwa uwo ari we wese kugira ngo tugire uruhare mu gushaka igisubizo. Birashoboka ko igisubizo dutanga kitaba ari cyo cyuzuye kurusha ibindi, ariko nibura kirahari, gishobora kunozwa no kuba cyanegurwa. Nizere ko twese dukwiye kugira icyo dukora kuri iki kibazo gikomeye. Uyu wamubazaga ati, reka nkubaze iki kibazo. Ati, ngaho ndashaka kukibaza nitonze. Hashize imyaka myinshi ngize amahirwe yo kuganira na Rikonyun wari uyoboye guverinoma ya Singapore, ndetse nyuma nganira n'uwamusimbuye Gochok-tong. Abo bayobozi bombi bagaragaza ko bumvaga batizeye cyane amashyaka atavuga rumwe nabo. Ndibuka Gochok-tong
avuga ko bazajyana abayobozi ba opposition mu nkiko kugeza bahombye. Ndamubaza ni nyuma y'uko Singapore imaze kugera kuri iri terambere rikomeye, kuki mukomeje kugira impungenge nyinshi kuba batavuga rumwe namwe? No muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kimwe no mu Burayi turi kujya impaka ku kibazo cy'imvugo z'urwango n'ibindi. Kimwe mu bibazo abantu benshi bifuza gusobanukirwa ku Rwanda ni uburyo rugenda ruhinduka, kandi ntekereza ko iki kibazo kiri mu nshingano zawe. Hari abanenga bavuga ko kubera amateka ya jenoside yakorewe abatutsi ni mu ngenge z'umutekano z'ubu, hari abantu babuzwa kuvuga ibyo batekereza cyangwa bagahagarikwa gukora ibikorwa bimwe na bimwe. Icya mbere, ibyo ni ukuri. Icya kabiri, niba ari ukuri ese koko u Rwanda rumaze kugera ku iterambere rikomeye mu bukungu? Bavandimwe, nimubona amahirwe mujye mureba ibyo u Rwanda rukora mu ikoranabuhanga. Hari ibikorwa bikomeye biri kubakwa mu rwego rwa biotechnology n'ikoranabuhanga. None se kuki hakiri impungenge zo gufungura urubuga rw'impaka n'ibiganiro bya politike n'ibitekerezo bitandukanye? Vincent ati reka mbanze mvuge ko hari imvugo zitagomba kwihanganirwa na busa, byaba mu Rwanda, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa mu kindi gihugu icyo ari cyo cyose. Imvugo z'urwango ntizikwiye kwihanganirwa ahariho hose ku isi. U Rwanda rwanyuze muri jenoside yakorewe abatutsi, kandi jenoside yatangijwe n'imvugo z'urwango. N'uyu munsi muri aka karere, cyane cyane mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse no hanze yaho, haracyari imvugo z'urwango, kandi izo mvugo zazanywe n'abantu bakoze jenoside mu Rwanda. Icyo tuvuga urubuga rwa politiki, ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo n'ibindi nk'ibyo, tugomba kubanza kumva neza ibyo tuvuga. Hagomba kubaho imipaka isobanutse igaragaza ibyemewe n'ibitemewe. Uretse ibyo, urubuga rwa politike n'urw'abaturage mu Rwanda rurafunguye. Dufite ibitangazamakuru byinshi, dufite imiryango itegamiye kuri leta ikora neza kandi itanga umusanzu mu iterambere ry'igihugu cyacu, ariko tugomba kwitonda kugira ngo tutemera ibikorwa cyangwa imvugo z'ubuhezanguni na busa. U Rwanda ni igihugu cyanyuze mu mateka ababaje cyane, niyo mpamvu twumva cyane uburemere bw'imvugo z'urwango. Ariko nanone reka nongere mbivuge, imvugo z'urwango ntizikwiye kwihanganirwa mu Rwanda, ntizikwiye kwihanganirwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kandi ntizikwiye kwihanganirwa ahariho hose ku isi. Uyu wamubazaga ati reka twagure gato ikiganiro cyacu tujye ku ngingo yoroheje kandi ishimishije. Nibura kuri nge iranshimisha, nubwo abanyamerika benshi batayizi cyane. Hari bamwe bari hano bari muri Spain bashobora kuba bazibi, cyane cyane abigeze gusura u Rwanda. Ubwo nari nyiri mu Rwanda, nagendaga muri hoteli mahurira n'umukinnyi wa filime sinari muzi neza. Nyuma amenya ko ari Idris Elba n'umugore we. Bari baje mu birori byitwa kwita izina, umuhango wo kwita amazina ingagi. Byabereye muri pariki y'igihugu y'Ibirunga, hafi y'ikigo cy'ubushakashatsi ku ngagi cyashinzwe na Diana Fossey. Nanjye natumiye muri uwo muhango. Hari ibyamamare byinshi byari bihari, abantu bazwi mu nzego zitandukanye, harimo n'abahoze muri ruhago, abayobozi b'imikino, abashinze Biotech, abakinnyi ba filime ndetse n'abashinzwe kurinda no kwita ku ngagi. Hanerekanwe amafoto y'ibyana by'ingagi 28 byavutse muri uwo mwaka, byari bigiye guhabwa amazina. Ariko ndashaka kukubaza iki kibazo, hari abanyarwanda bagera ku 70 bari muri uwo muhango, nyamara abanyamerika benshi ntibazi ko uwo muhango ubaho. Bivuze ko mutawumenyekanisha bihagije. Ndashaka ko tuganiraho gato, kuko abantu benshi bari muri iki cyumba baha agaciro kurengera ibidukikije, kubungabunga umutungo kamere no kurinda ibinyabuzima. Ndifuza ko basobanukirwa icyo kwita izina bisobanura. Vincent ati reka mbanze mvuge ko ikibazo atari ukumenyekanisha uwo muhango. Iyo ubona ibihumbi by'abanyarwanda bitabiriye uwo muhango, icyo ubona ni ukuwugira uwabo, ni ukugira uruhare no kwiyumvamo politiki zacu zo kubungabunga ibidukikije n'umutungo kamere. Kandi twishimira ko abanyarwanda bazigira izabo
ku byerekeye kwita izina by'umwihariko ndabibutsa ko umuhango utaha uzaba muri Nzeri. Mwese muratumiwe, nta mpamvu yo gusaba viza. U Rwanda rutanga uburenganzira bwo kwinjira nta viza. Mushobora kuza mukifatanya natwe muri uwo muhango. Abamaze agati ni kimwe mu bintu bitangaje kurusha ibindi nabonye. Vincent Biruta ati kwita izina ni umuhango wo guha izina umwana wavutse, n'umwe mu mico n'imigenzo y'Abanyarwanda. Mu muco wacu, nyuma y'iminsi 8 umwana avutse, umuryango n'abaturanyi baraterana bagahitamo izina rye. N'uwo muco twahinduye no ku bana b'ingagi bavuka buri mwaka. Umunyamakuru ati cyangwa uyu wamubazaga ati Idris Elba n'umugore we Sabrina bahaye umwana w'ingagi izina Barame, bisobanura kurama cyangwa kubaho igihe kirekire. Vincent Biruta ati twatekereje tuti kugira ngo dushishikarize Abanyarwanda gushyigikira gahunda zo kubungabunga ibidukikije n'umutungo kamere, reka dutegura umuhango wo kwita amazina abana b'ingagi bavuka muri pariki y'igihugu y'Ibirunga. Niyo mpamvu buri mwaka dutegura uwo muhango. Intego yawo ni ugushishikariza abantu bose kugira uruhare mu kurengera izi ngagi ziri mu byugarijwe no kuzimira. Ariko kandi ni uburyo bwo guteza imbere n'ubukerarugendo bw'u Rwanda no guteza imbere imibereho y'abaturage. Reka nongereho ko mu Rwanda 10% by'amafaranga ava mu bukerarugendo asubizwa mu baturage. Ayo mafaranga akoreshwa mu gutera inkunga imishinga abaturage ubwabo bihitiramo nk'iyibanze, yaba ari imishinga yo guteza imbere amazi, nuva kubageza amazi meza, kubaka ibigo nderabuzima cyangwa indi mishinga babona ibafitiye akamaro. Abaturage baraterana bakavuga bati uyu ni wo mushinga dushyize imbere, hanyuma amafaranga ava mu bukerarugendo akabafasha kuwushyira mu bikorwa. Ibyo bituma abaturage bumva ko nabo ari abafatanyabikorwa mu kubungabunga ibidukikije no guteza imbere ubukerarugendo. Wamubazaga ati tugiye gusoza, ariko ndashaka kubaza ikintu kimwe: ninde uhitamo abantu nka Idris Elba, abashinze Biotech cyangwa abantu nkanjye kugira ngo babe ari bo bita amazina abana b'ingagi? Munsubize muri make. Vincent Biruta cyangwa Vincent Biruta ati tubiganiraho n'abaturage. Uyu wamubazaga ati natekerezaga ko ari minisitiri w'umutekano mu gihugu ubahitamo cyangwa uhitamo ayo mazina. Vincent Biruta ati oya singiye, abaturage nibo batanga amazina. Hanyuma iyo dutumiye umuntu ahitamo rimwe muri ayo mazina kugira ngo aryite umwana w'ingagi yemeye kuba umurinzi n'umuterankunga wayo. Umwana we, uwo mwana nyine wamubazaga ati mu izina rya Aspen Security Forum ndashimira cyane kuba wakoze uru rugendo rurerure ukaza hano. Twizeye kuzagaruka uko byagenda kose, niyo wazaba uyobora indi minisiteri mu gihe kizaza. Mwese mumukomera amashyi menshi cyane. Vincent Biruta nawe ati murakoze. You pick a name and for the baby gorilla you are adopting. Well, listen, on behalf of the Aspen Security Forum, I want to say thank you for making the long journey here. I hope you'll come back in whatever ministry you happen to run in the future. Vincent Peruta, big round of applause. Thank you.